Murakaza neza kuri Rugigana Kiyonga Official. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho imwe mu migani nganabitekerezo hano kuri uyu muyoboro wacu. Uyu munsi rero umugani nganagitekerezo tukugezaho uravuga uti: ururimi rwoshywa n'urundi. Rimwe umunsi w'ubunani wari wegereje, hakaba umugabo n'umugore bari bamaranye imyaka myinshi. Ku mugoroba wa joro baricara baraganira ibyamvahe na njyahe, reka si umunezero bari bafite bombi, dore ko uwo mwaka wari unashize bawufitemo amahoro n'amahirwe menshi, ariko se wagira ngo urwo rugwiro rwarashojwe, byabara kari harya. Ikije guhungabanya icyo kiganiro ituze kije kuba iki? Reka wiyumvire. Henga imbeba bubeba igira itya iti turururu, ibace hagati yanduruke. Batangira kuyiha urw'amenyo, bariyamira cyane karahava, baraseka barakwenkwenuka sinakubwira. Aho bazanzamukiye umugore ati: iriya mbeba nahoze nyibona mu iriya mfuruka y'epfo. Umugabo ati: oya, imbeba iturutse mu mfuruka ya ruguru, niho nahoze nyirora isereganya. Umugore ati: rwose iturutse hariya hepfo. Umugabo ati: oya rwose waroye nabi, iturutse haruguru. Umugore ati: ubundi ndakuzi ntacyo ujya wemera, wakwemeye ko nayibonye neza. Umugabo ati: n'ubundi nuko abagore mwabaye mujya impaka za ngo turwane. Undi ati: aho wenda n'ibyawe wava uhakana ko mvuga ukuri ngo ni ay'abagore. Umugabo ati: ndakuzi. Umugore ati: ndakuzi ari njye. Sibwo umwe azirimukiwe, sibwo undi afashe ubushungu, sibwo bashunguranye ubwo, ye ngaho ye nguko, ruri hasi ruri hejuru. Umwe ati: urushyi nturuzira. Undi ati: ngiyi inkoni. Umva umugeri, umva igipfunsi. Nuko barakomeza baragundagurana, amaherezo baza gukizwa na mbuga. Kuva uwo mugoroba barasirika, ntihagira uwongera kuvugisha undi. Burira buracya, bakirakaranyije burongera burira. Bukeye umunsi w'ubunani uragera, noneho umugabo iby'abagabo agerageza kurura umugore we. Aratangira aramubwira ati: niko nyirana, ko urora umwaka mushya watangiye tukaba tutari dukwiye kuwutangira turakaye, twakwirengagije ibyo twagiranye ejo tukabyihanganira maze umwaka tukawutangira neza. Umugore ati: rwose nanjye niko mbyifuza. Nuko baraseka bifurizanya umwaka mushya muhire, mbese biba nkaho ntacyo byigeze bakorerana kibi. Baranywa bararya bishimira umunsi w'ubunani. Hashize umwanya umugore arahimbarwa, abwira umugabo we ati: erega n'ubundi twari twapfuye ubusa, wese ko nakubwiraga ko imbeba iturutse hariya ukanga kubyemera. Umugabo ati: ibyo byakabishywe, ibyo byo kabishywe ntabyemeye, siho yari yaturutse, yari iturutse mu mfuruka ya ruguru. Umugore ati: waroye nabi. Umugabo ati: waroye nabi ari wowe. Umugore ati: ntacyo ujya wemera ndakuzi. Umugabo ati: wowe wavutse ntacyo wemera. Umugore ati: urasubiye kandi. Ubwo gana none intambara ibirarose, baremveka bararwana inkundura. Icyo gihe uwabakijije ngo ntiburakibara. Umugabo witwa Ntiburakibara niwe wakijije iyo ntambara. Jye sinari mpari, nari nigiriye ibugibwa kwidagadura mu bunani. Mugira amahoro n'amahirwe. Muri aka kanya rero gakurikiyeho ni umwanya dukurikira umusaza Rugigana Kiyonga mu migani migufi n'ibisobanuro byayo. Mukomeze kugubwa neza mudukurikira. Amahoro amahoro.